under SCDA Imnizi. Nongeye kugusabira umugisha nshuti mwene data ukunda kumva amateka y'indirimbo zo guhimbaza Imana kuri YouTube kuri channel yitwa Rwanda SCDA Imnizi. Imana yo mwijuru iguha umugisha. Nkuko mumaze kubimenyera, uyu ni wa mwanya w'amateka y'indirimbo zo guhimbaza Imana, indirimbo zihimbaza Imana nyirijuru n'isi. Tugeze ku ndirimbo ya 52, indirimbo yitwa ngo Ngwino soko y'umugisha. Ngwino soko y'umugisha ni indirimbo ya Gikristo ikundwa cyane, ariko cyane cyane mu materaniro y'abera. Ni indirimbo tujya dukunda gutangiza amateraniro runaka turamye Imana dusaba isoko y'umugisha kubana natwe. Iyi ndirimbo ya 52 mu Badivantiste ni indirimbo umugabo wabayeho kera mu cya 1735 yahimbye. Ni umugabo witwaga Robert Robson. Robert yavutse ku itariki 27 z'ukwa 9 hari mu cya 1735, avukira hitwa Swaffham, Norfolk. Robert yabyawe na papa we witwaga Michael Robson, naho mama we yitwaga Mary Wilkin. Uyu Robert wahimbye iyi ndirimbo ni umuntu wari warababajwe n'ubuzima, kuko papa we yapfuye umwana akiri muto. Ni umwana utarigeze na gato kumenya urukundo rwa se, kuko se yasinziriye umwana afite imyaka iri hagati y'itanu n'umunani. Uyu mwana yari mutoya cyane, ubuzima bwaramukomeranye cyane. Nubwo yari afite sogokuru w'umutunzi wari umukire, uyu sogokuru niwe wari kuba imbaraga z'uyu mwana muto, kuko wagombaga kumurera yaragiye. Ariko sogokuru ntiyigeze ashaka ikintu icyo ari cyo cyose cyabahuza. Sogokuru w'uyu mwana ntibyamubujije kuriganya umurage w'uyu mwana, maze amuha incanikize y'amashiringi makeya cyane. Robson kubwo kumva umubwiriza butumwa witwaga George Whitefield yaje guhinduka yibera umumetodiste hari mu cya 1752. Uko guhinduka kwaje no kumugeza ku kuba umupasitori ukomeye. Robson ahinduka umuvugiramana udasanzwe. Uko yarushagaho kubana n'Imana, Robson yaje guhimba iyi ndirimbo yitwa ngo Ngwino soko y'umugisha. Robson yayihimbye afite imyaka 22 hari mu cya 1757. Iyi ndirimbo ya Gikristo iyo mu kinyejana cya 18 Robson yayishingiye mu gitabo cya mbere cya Samweli igice cya 7 umurongo wa 12, ahavuga ngo maze Samweli yendibuye arishinga hagati y'imisipa n'isheni, arihimba izina Ebenezer ati Uwiteka yaratuzahuye kugeza n'ubu. Robson yajyaga ahora azirikana uburyo Uwiteka yabazahuye. Robson yajyaga ahora azirikana uburyo yari yarazimiye Uwiteka akamuzahura. Ibyo ni byo byatumye Robson yandika amagambo meza y'iyi ndirimbo maze ayita Ngwino soko y'umugisha. Ngwino soko y'umugisha mpumutima ugushima, migezi idakama myiza tugusingize cyane. Unyigishe kukuramya iteka kandi menye ubwiza bwawe, kwiringira ubwami bwawe, kunyuzuza urukundo. Shyiraho icyibutso cyanjye niho ngeze ku bwawe, ndizeye yuko uzanjyana ngera iwawe amahoro. Yesu yantaruye nazimiye, nari ndi kure y'Imana ashaka kunyiza urupfu, yatanze ubugingo bwe. Ndi mw'ubwishyu bwawe mwami bw'imbabazo ngiriye, nyigiza bugufi bwawe menye urukundo rwawe. Ngoswe n'ibingerageza by'ishingo ndeke iyo mana nkunda, akira umutima wanjye undinde nkire rwose. Ni amagambo akomeye uyu mugabo yanditse, amagambo ari mu ishimwe ariko kandi ameze nk'isengesho. Nyuma iyi ndirimbo Teleton niwe waje kuyihinjana umunyamuzika witwaga na Teleton. Robson yapfuye mu cya 1790 ku itariki 9 z'ukwa gatandatu amaze imyaka 55 gusa. Nshuti mwene data ukunda kumva amateka y'indirimbo zo guhimbaza Imana,
kutunyuza hano kuri YouTube kuri Rwanda SDA imnizi nkwifurije ibihe byiza imana yo mwijuru ikurinde nitwa Jacques Lamec. Rwanda SDA imnizi.